Kugaruka. Kuki ushaka gukemura ikibazo kimwe ugateza ibindi? Ni ukubera iki, Papa Sava? Reka Ariko nkubwize cyane nari ukuri. nsanzwe nkikemura. Banza wumve nkubwize ukuri, uyu munsi urampa pe. Ntakubeshye, ntago nguha. Papa Sava, uyu munsi urampa. Urabizi neza yuko njyewe nawe nta na rimwe wigeze ubinyaka ngo mbikwibe. Imana iri mu ijuru irareba, Mariya bareba, Yezu Kirisita bahagaze hafi, Petero na ba Enoki n'abagiye mu ijuru bose n'ibizima. Mama Sava, wikwigora ngo uvuge amagambo menshi utabaho unacumura, Imana ikaba yaguha. Papa Sava, Ntabwo ni nguha. izina ry'Imana, uyu munsi nutamba. Kirisita mbone nanjye ntabwo Papa nguha. Sava, iwanyu baraza ahangaha n'iwacu baze bakemura ikibazo kiri ahangaha. Ariko ibyo Urumva bintu neza? byihanahana. Njyewe naje ahangaha gukora iki? Naje kugukoropera no kugutekera. Ariko se umaze iminsi ukoropa? Ariko mwagiye Njye naje mushira. kugutekera no kugira ngo urye. Uko na tingatinga, ari tingatinga ifite iryinyo bimeze gutya, igera ikaruhuka bagahindura amenyo. Na tingatinga ariko inywa essence, sibyo? Ntabwo njyewe naje kugutekera. Ikintu cyanzanye hano urakizi. Tugende ukora inshingano zawe, kuko njye nta na rimwe wabinyatse ngo nkubwire ngo ndi mu masengesho. Urumva, nta na rimwe. Ngeze ko nabikenewe, uri nuza wasuye za Ruhango n'iki n'abazungu bakugendereye ko nta Njye iyo wagiye ku kazi ntabwo nihangana. Iyo wagiye ku kazi ukamara ukwezi ntabwo nihangana. Wowe si iyo mwagiye mu mahugurwa ntabwo nihangana. Papa Sava, urampa ibyo wigira byose.